Ahagana ku isa saba z'amanywa nibwo muri uyu mugezi habonetse umurambo w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko utamenyekanye kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru. Bamwe mu baturage bagane na BTN TV bagarutse kuko bamenye aya makuru, uretse ko banatangaje ko umutekano ku kiraro cya Yanza utifashe neza ngo kuko bahategerwa kenshi ngo ndetse abagore bajya bahakoresherizwa imibonano mpuzabitsina ku gahato bakabyemera kugira ngo barokore ubuzima bwabo kuko ngo baba bafatiwe w'ibyuma. Utuye hano hafi? Noye harai karamu. Namenye umuntu ko ari hano byaje. Nanje narimvuye ku kazi mu ibagiro Nyabugogo. Bona hari abantu benshi ndavuga nti se byagenze gute nje kureba asanga n'umuntu wapfuye gutyo nyine tu. Ayandi makuru mwaba mufite ku hano yaba yaratutse. Sha nayo pe kuko nta nubwo turi kumureba neza mu maso ngo tube twamenye uwo ari we. Sindi wenda cyetse niba hari ababashe kwegerayo bakareba ko ntago twigeze tumureba mu maso. Aha hantu hakunze kugwamo abantu benshi, abahatuye bagiye bavuga bati hakwiye kuba wenda n'umugezi wa Nyabugogo wakubakira ugashyira vuba kuko icyo byo bikunda kuba hano hagwamo abantu benshi. Kimwe n'uko hari n'abavuga ngo hari abantu b'abagome nyine batega n'injoro ucunga ugiye nko kwambuka hano bagahita bakwica bakagutura mu mazi. Nuno mugeze nawe urabibona kudakoze neza nyine ikiraro byo cyagikwiye kuba cyajyamo buryo n'umutekano waho ntago tuba tuwizeye mu masaha n'injoro. Banyita Uwase Naomi. Naomi, aha hantu kuri zino nkengero z'umugezi n'inzira zihaca bagenzi baravuga bati hateye impungenge, nibyo koko? Sha nibyo, hajya hanuzura cyane hakadutera ubwoba twajya gutambuka bikaba ngombwa ko n'abantu babaheka bagatanga n'amafaranga bakabaheka. Hari abijya hose hajya huzura nyine hano hantu hateye ikibazo. Ikibazo cy'abo bagizi ba nabi bajya bahategera cyo babukize cya ntabwo naba nyizi. Uyu mugezi uko bukeye n'uko bwije ugenda waguka, abawuturiye banavuga yuko wabikwiye kuba washyirwaho wenda uburyo bwo kurinda inkombe zawo kugira ngo habe harindwa abantu baba bawuca hafi. Numva kuko bikwiriye kuba byakora. Sha birakwiriye bitewe n'ukuntu hameze. Haba hateye ubwoba cyane cyane iyo huzuye. Hanyuma ku kijyanye n'umutekano wawo baravuga bati hari n'abo bica bakabajugunyamo bishwe n'abagizi ba nabi n'ibisambo. Ibi barabica. Barabica bakabajugunyamo nyine tukabona nk'uko tubonye n'uriya. Umutekano w'inkera gutabara se n'indi kagi. Nago uhagije bagomba kubyongera. Abasirikare baje bagera hafi. Bajya bahagenda ariko ntago nyine biba bibyuzuye neza kuko none si ubwo gute umuntu yaba yaguyemo aha ngaha ukavuga ngo umutekano. Amazina yanjye nitwa Nduwayo Kevin, ntuye hano mu murenge wa Gatsata. Ndaje ngeze aha ngaha nagiye kwiga imodoka ariya twigira imodoka. Mbona abantu benshi bahuriye baje aha ngaha bihuta cyane, natwe rero tugira amatsiko yo kureba ikintu bahuriye tugeze dusanga ni umurambo w'umuntu urimo hariya. Twagerageza no kwegera ugasanga nyine kenshi barimo baranadukumira kugira ngo natwegere ngo n'umugezi sinzi, ariko urebye aha ngaha iyo urebye aka gace ukabona aka gace kugateye nuko kubatse nta hantu hakunda kuba urebye ibirara byinshi cyane. Nta no gushidikanya ko wenda atari abandi baba bari nkanga gushya bakora ibintu by'urugomo nk'uko nguko ugasanga bashyamiranye ugasanga bibyaye ibibazo birebire, mbese ugasanga umuntu bamujugunye nkanga kuko ahantu nta hantu hava urugomo cyane kuko nk'isasa hagati ya saa tatu angaha saa ni saa tanu kuhaca bari ibibazo. Numva rero ari iki gikwiye kuba cyakora. Inshuro nyinshi bajya batubwira ngo umutekano urakajijwe, ariko rero wareba usanga atari ko bimeze kuko nk'iyo urebye aha urumva ntago umuntu yarana inkoni ku musozi ngo uvuge ngo azafata igisambo kiri aha ngaha cyangwa se umuntu waje gutega undi aha ngaha. Byaba byiza umuntu afashe bafashe nk'inzego z'umutekano abasirikare cyangwa se polisi, inzego za polisi zikaza zikabazira nk'aha ngaha yacunga umutekano w'ahantu kuko hari n'ukuntu ushobora kuba unitaye wa mugana wazi nako gacupa wangira nko kuri iki kiraro aha ngaha ukikubitamo hariya nabyumva byari ikindi kibazo, ariko byuzuza izo nzego z'umutekano ziba zihari zashobora kuba sabita mutse cyo byakanga bakareba uburyo kiba gucumbikira ukazataha uri muzima na cyo bashimye cyane. Uriya muntu wigeze umwitegereza? Oya, banze kumutwereka. Ariko twabifuzaga kumumenya kugira ngo turebe ko tumuzi. Uyu mugezi se kuko ujye ubatera impungenge?
urawudutera cyane. Uruzura nk'abantu tugenda mu masoko bisanzwe ukaba bagutegera mu nzira bakagutereramo. Ukasanga umuntu turamubuze twashaka kumureba mu maso ngo tumenye ko twaba tumuzi. Aho tuzi gusa tujya tuhagira tugasanga babakuramo. Ariko hari nabo tuzana tugasanga babuze. Ubwo ngubwo rero niyo mpamvu twadushatse kumureba. Bivuze ko ikibazo cy'umutekano waho udahagije. Ntaguhagije kuko ngiye saa munani n'igice mbaca hano. Iyo udateze nk'umunyonzi ngo agutware cyangwa umumotari bakwiyenzaho cyangwa bakakuniga bakakwaka ibyo ufite. Dore n'ubundi dore ibyo mvuye Nyabugogo. Ubwo rero nkatwe rero abazunguzayi araza akamufata akamutiramo hano cyangwa se akamukubita ugasanga nk'aho umugore w'urukanzu urigendeye kugira ngo bataza kugufata. Ubwo rero ahangaha nta hari ikibazo pe. Numva rero bakwiye gukorwa iki? Batwongera umutekano kuko nta mutekano tugira uhari uhagije. Kuko iyo bahanyuze nk'abo ntabwo umusekirita yafata yaba afite inkoni ngo afatanye n'umuntu ufite icyuma ngo bifunde. Ubwo rero bikahitamo nabo bakareka bagahita uwo bafata bakamwambura bikagenda. Kuko ari n'ibyuma barahategera natwe bisaba gutwarwa n'umunyonzi cyangwa umumotari icyuma cyonyine yakikikwereka. Muhereza ibyo ufite ubwo yarangiza akigendera ubwo agira amahirwe akakurongora ntakwice ubwo akigendera ubwo tugakuraho icyorezo cya SIDA cyane. None se niba ari saa munani n'igice gute wumva yuko atagufata? Ninde wagutabara ko n'abanyonzi baba bavuga ati niba twaka igare biragenda bite natwe baratuniga. Nuko tubayeho mu buzima bwaha rero. Izo saha rero muca hano mugiye gushaka ubuzima mwumva ari iki gikwiye gukorwa kugira ngo umutekano wanyu urusheho. Batwongerera nyiragutabara kuko nta kindi twakora. Rwose aha hantu hateye impungenge cyane kubera yuko nk'ubu ngubu no mu mabara akubwiye atabyuka saa munani n'igice agiye gushaka imari. Gutyo urabyutse saa munani n'igice uraje unyuze hano kuri uno mugezi hariya hari iteme urambuka umuntu niba akuziho amafaranga ntago yayamucikana no kukwica bizamo rwose. Naho ubundi uno mugezi uruzura ukagenda ukuzura neza na kariya kararo wabonye hariya haruguru kakuzura. Rero wa muntu uza avuga ati ndashaka kwambuka byihuse niwe ahita ajyana. Ahubwo ubufasha baduha kiriya kiraro cyo haruguru cya yanze rwose bakidukorera neza kikigira hejuru kuko iyo amazi yuzuye nta muntu ugicaho. Ubwo batugomba gutegereza amazi akuzuruka. Sawa. Nubwo basaba ko hakongerwa umutekano umuyobozi nshingwabikorwa wungirije w'akarere ka Nyarugenge Madame Nshuti Iraguma Esperance atangaza ko abashinzwe umutekano baba bahari igihe cyose kandi biteguye gufasha. Gusa ngo hari abaturage bamwe barenza amasaha yo gutaha akaba ari naho yahereye agira ubutumwa bagenera. Ngo navuga ngo hari umutekano mubi mu buryo bukabije ahubwo nk'uko n'ahandi hari irondo aho ngaho naho hari irondo ry'umwuga ndetse by'umwihariko n'ubuyobozi bw'umudugudu waho ubuyobozi bw'akagari kaho kubera yuko hakunda kunyura abantu hari uruhererekane rw'abantu bahanyura umunsi ku wundi. Tubwira abaturage nabo gukomeza kugenda navuga ngo kugenda mu masaha abona ni muri ya gahunda yo kuvuga ngo umuturage nawe agira uruhare mu kwicungira umutekano ariko irondo rirahari kandi rirakora. Ubwo ni nk'akahise niba yabaye gutyo ariko turafatanya kugira ngo habeho no gukumira icyaha kitaraba. Rero ubwo icyo nsaba ni abaturage kuba maso ikindi no kumenya igihe bahagendera. Atangaza ko agikomeje gushaka imyirondoro y'uyu mugabo yanyayo ngo kuko binakekwa ko ataguye hano dore ko yaje gusangwa asa n'umaze iminsi igera kuri itatu kuko byagaragaraga ko yari hafi yo gushanguka kuko abonagaho amazi yamutereye yamaze kuzurwaho n'amasazi. Ibarushimwe biho ikikeve Christian BTN TV i Kigali. Thank you.